I Musanze habaye igitangaza. Inkuru nyesha Kazungu Kabosi ngo I Musanze Marayika Mutagatifu abonekeye abaturage baho. Nkuko mbibona ku mashusho, abaturage ni benshi cyane, bose bashaka gusatira igiti ngo bagihobere. Gusa abashinzwe umutekano batangiriye impande y'igiti kugira ngo abaturage bataza kuba bahegera. Byaba ari ibitangaza byongeye kuba mu gihugu cy'u Rwanda, bibaye ari byo, kuko ku mashusho ubona ko abantu benshi bakubise buzuye bagiye kureba Marayika Mutagatifu wabonekewe I Musanze. Biravuga ko mu karere ka Musanze Marayika Mutagatifu yongeye kuhabonekera. Nkuko mubona ku mashusho, mu karere ka Musanze babyutse bakubise ari benshi bagiye guhururira ngo Marayika Mutagatifu aho yaje ngo abonekera ku ipoto. I Musanze naho habaye ibitangaza. I Musanze naho nabyita ko ari ibitangaza bihabaye kubera ko ngo Marayika Mutagatifu yabonekeye. Umva aya majwi, dore ngiyi video y'abanyamusanze, reka mbumvishe mwiyumvire sha. Abantu bamwe mu Rwanda ntabwo mwizera, mukunda kwizera ngo Bikira Mariya yabonekeye Kibeho, ngo Bikira Mariya yabonekeye aha n'aha. Aba bantu bose ni abantu baje kureba Bikira Mariya. Urumva, ni abantu baje kureba Bikira Mariya. Aba ni abaturage bavuga ko muri Musanze habaye ibitangaza. Marayika Mutagatifu, abemera Imana turamwemera ndetse n'abakristo bose baramwemera, ngo abonekeye I Musanze. Abaturage b'i Musanze bazindukiye hafi y'ipoto bagiye kureba Bikira Mariya ngo wabonekeye, ariko aza ku ipoto. Nkuko mwabyumvishe ku majwi, ngo bazindutse ari benshi bagiye kureba Bikira Mariya. Gusa Bikira Mariya nge ntabwo urimo ndabona ku mashusho, nge simubona, sinzi, ntabwo nge mubona. Ibyahanuwe TV. Ibyahanuwe TV. Reka twongere tubaha ikaze mwese mukunda ibiganiro tubagezaho. Nitwa IT Nshimira. Umuntu wese wamaze gukora subscribe nugeze nga bwa mbere, banza ukore subscribe. Niba uzi kumeze neza, shima Imana. Nitameze neza wihangane, ejo cyangwa ejo bundi bizamera neza. Turagarutse mu makuru abagiye atandukanye arimo aravugwa hano mu Rwanda. Ubwo ni muri social media showbiz. Ubwo namakuru atrendinga mu social media atandukanye ni menshi, ariko turibanda kuri byinshi, ariko ni mu Rwanda kubera ko nago uyu munsi twagiye hanze yarwo inshiro nyinshi cyane. Mayikaze abakunzi bacu bari mu majyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba, burengera bwarwo, muri Kigali, yewe n'aba diaspora, tubaha ikaze. Abatanze nanone nimbibwire, nitwa Right. Mwabantu mwe, reka mere ku ijambo bita ubuzima. Uyu munsi niba uziko ubuzima burimo burakurya, ubona byanze, ubona ujya hepfo na ruguru bikanga, wicika intege, komeza ugerageze. Ndabizi neza ko ejo cyaje bundi bizacamo. Inkuru nziza twakoze itabaza, dutabaza abantu batandukanye. Muri bukankora ikiganiro kigira giti babana b'Inyagatare. Ndashimira uwitwa uyu munyamakuru ku Rugendo TV rwose, nabonye yafashe umwanya ajya gusura babana. Ni inkuru nziza cyane. Narabwiye ngo uyu munsi nufasha umuntu umwe umugira neza,
Imana izakuba inshuro 7. Dushimire umuntu wese watanze ubufasha kuri bari abana. Nabonye umunyamakuru w'Urugendo TV yagiye kubasura, ubwo ni Nepo. Dushimire Nepo, dushimire Kazuka Boss bakoze ubutabazi kuri bari abana. Dushimire wese watanze uko yifite. Mw'abantu mwe buriya siku umuntu wese yatanga. Umuntu wese witanze watanze amafaranga ye fasha bari abana, turamushimiye. Nabonye Nepo ku Rugendo TV yagiye gusura bari abana. Rero ni byiza cyane kandi biranashimishije. Rero uyu munsi ngiye kubabwira bimwe mu byaranze ubukwe bwa Niyo Bosco. Ku munsi w'ejo nibwo uwitwa Niyo Bosco yakoze ubukwe, ariko ukabona ko rwose Niyo Bosco mu myambaro yambaye neza, protocole byimeze neza. Abantu rero benshi batunguwe no kwa Niyo Bosco aririmbira umukunzi we mu bukwe bwe. Abana ati wow, urukundo ruraryoha, urukundo nta cyaruruta. Bamwe bavuze ngo nta myaka 100 ku rukundo. Uyu munsi ndabizi neza ko bisubiyeho, kubera ko Niyo Bosco yerekanye yuko urukundo rukibaho kandi urukundo rushoboka. Rero nabonye abahanzi batandukanye bo mu Rwanda, nabonye abadije umugabo bagiye basura Niyo Bosco mu bukwe bwe. Ariko ndashimira byimazeyo uwitwa Bruce Melody. Bruce Melody yerekanye ko umuziki ari urukundo, yuko umuziki ari ukubana n'abantu neza, yuko umuziki ari ugufashanya. Yaje mu bukwe bwa Niyo Bosco araririmba, abantu barabyishimira. Yewe na Niyo Bosco ubona ko rwose nawe byamurenza, aragira ati Bruce Melody uragahora umeze gutyo. Nahabonye uwitwa Philipita, ni umu DJ muramuzi cyane hano mu Rwanda. Philipita umwe mu bakire b'abanyamakuru dufite mu Rwanda, afata ijambo ati Niyo Bosco n'umuryango wawe n'umugore we mbemereye inka. Urumva ko rero nk'umuntu babanye kandi umuntu wabanye neza, kuba yatanga inka kuri Niyo Bosco byari ibintu bisanzwe. Ariko dushimira Philipita nawe rwose nk'umuntu babanye na Niyo Bosco igihe kirekire. Nabonye uwitwa uyu muhanzi Bwiza nawe waririmbanye na Niyo Bosco. Byari byiza, byari umunezero kubona Bwiza nawe afasha akishyira umuhanzi mugenzi we mu bukwe bwe. Nabonye umwe mu banyamakuru bakunzwe b'abahanga kandi bashinjwa byinshi bitandukanye, ubwo ni MI Irene Murindahabi ndetse na Dorcas, rwose nabo bari kandi bari bameze neza cyane, ko bari bakeye. Rero reka twigiye makuru rero muri biravugwa. Iyo mvuze ngo biravugwa, ni amakuru abavugwa mu karere ariko utashimangira, ni bivugwa ku bihanda. Biravugwa ko mu karere ka Musanze Marayika Mutagatifu yongeye kuhabonekera. Nk'uko mubona ku mashusho, mu karere ka Musanze babyutse bakubise ari benshi bagiye guhururira ngo Marayika Mutagatifu, aho yaje ngo abonekera ku ipoto. Ariko mw'abantu mwe koko iyi nkuru nyikesha Kazuka Boss. Reka mbere neze mbabwira inkuru nize 100% mw'abantu mwe. Reka mbumvishe aya majwi, reka nzimbubusha amajwi Kazuka Boss niwe mbikesha ino nkuru. Mu karere ka Musanze habaye igitangaza gikomeye cyane. Nyuma yuko nyuma yuko ikibeho havuzwe yuko Marayika yahabonekeye bikanamenyekana, abenshi tunabyemera kuko byarabaye. Imusanze naho habaye ibitangaza. Imusanze naho nabyita ko ari ibitangaza bihabaye, kubera ko ngo Marayika Mutagatifu yabonekeye. Umva aya majwi, dore ngiyi video y'abanyamusanze, reka mbumvishe mwiyumvire sha. Abantu bamwe mu Rwanda ntabwo mwizera, mukunda kwizera ngo Bikira Mariya yabonekeye Kibeho, ngo Bikira Mariya yabonekeye aha n'aha. Aba bantu bose ni abantu baje kureba umubyeyi Bikira Mariya. Urumva, ni abantu baje kureba Bikira Mariya. Aba ni
amakuru avuga ko muri Musanze habaye ibitangaza. Marayika mutagatifu, abemera Imana turamwemera ndetse n'abakristo bose baramwemera, ngo abonekeye i Musanze. Abaturage b'i Musanze bazindukiye hafi y'ipoto bagiye kureba Bikira Mariya ngo wabonekeye, ariko aza ku ipoto. Nk'uko mwabyumvishe ku majwi, ngo bazindutse ari benshi bagiye kureba Bikira Mariya. Gusa Bikira Mariya nge ntabwo urimo ndabona ku mashusho, nge simubona, sinzi, ntabwo nge mubona. Nyuma yuko babonye Bikira Mariya bahise bamuririmbira cyane nk'uko mu mavideo mubibona. Dore ngiyi video ya Bikira Mariya ari i Musanze. Ariko se ko namubona ngebera mwabantu mwe abanyamusanze bamubonye batubwiye muri comment. Ni amakuru avugwa hano iwacu mu Rwanda mu myidagaduro. Nge nitwa IT Nshimira, wowe wamaze gukora subscribe, ndabakunda cyane. Ariko wowe udukurikiye, ndaguha inama igira iti: niba ubuzima bwaragucanze, niba ukora bikanga, niba ugerageza bikanga, inama y'umunsi ni iyi ngiyi: kora cyane, usenga Imana, birashoboka. Nitwa IT. Ciao ciao.